ahagana saa kumi n'iminota 15 z'umugoroba mu kagari kane ngo murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu habereye impanuka ikomeye y'imodoka eshatu na moto ebyiri. Ababonye iyi mpanuka bavuga ko ikamyo ifite plaque RAB 138 yamanutse ahitwa kwa Gacukiro yacitse feri igonga amapoto yo ku muhanda ihitana moto yari itwaye abagenzi na Dayatsu yari itwaye inka ndetse n'imodoka ya sosiyete ya Virunga yari itwaye abagenzi. Ababonye iyi mpanuka ba bavuga ko iyi kamyo yasaga nk'iyabuze feri ibitewe n'umuvuduko yari ifite ari nayo ntandaro y'iyi mpanuka. Hari ikamyo yari iturutse ruguru kwa Gacukiro imanuka igezemo hagati icika feri irangije iramanuka ubwo igenda isatira ku mukingo ariko uwo mukingo hari umumotari umanuka yamanje gukubita ipoto ibona isanganira umumotari ariko ya poto igenda niyikurubana iyitwara ubwo umumotari n'uwo mugenzi yari ahetse bo motigi uruhande imirambo bahita bagwa bagaruka mu muhanda ubwo hagati yaho kuko byari impanuka twe turiruka ariko gusa ndakeka ari nk'ipoto yaje bakurikira yaba yabaguyeho. Ese ubona icyateye impanuka ari iki? Icyateye impanuka ni fire kubura fire kuko hari abavuga yuko imodoka nayo ngo yari ipakiye cyane ubona bishobora kuba birenze ubushobozi bwayo. Ikigaragara byo ni uko imodoka yari ipakiye imizigo gusa sinabasha kuba nawe uvuga ngo ipakiye ibi ngo menye uburemere bwabyo ariko ikigaragara yari ipakiye kuko yari ihetse imizigo imanuka igisenyi. Nge na mbandanga ndi umudisiplinaire mu rwego rw'amagare mu karere ka Rubavu nanjye narokotse kuko bibaye tureba bidusatira bibereye ahantu twari turimo gukorera. Gusa bavuga ko hashakwa umuti w'ikibazo cy'umuhanda wanamye ugaragara ahakunda kubera impanuka hafi y'ibitaro bya Gisenyi. Tuhanyura buri munsi tugiye gucuruza tugiye tuvuye gusenga buri munsi mbese niho tunyura. Ese muhanyura mudafite ubwoba bitewe n'ubuhanane buri aha ngaha n'impanuka zikunda kuhabera? Tuba dufite ubwoba bwinshi ubwo tujye twasaba ni uko wenda baduhindurira umuhanda nk'amakamyo yahetse ibintu akayanyura iyayo nzira wenda na hano hagasigara wenda nk'imodoka zizamuka gusa. Ari impanuka wabo zose zimaze kubera aha ngaha? Ni nyinshi nta nubwo nazibara kandi zihitana abantu. Hariho ni kwasiteri iherutse gukora impanuka hari haraguru nanone abantu bose bari barimo barapfasigaramo abantu bane gusa. Ubwo rero rwose mana leta yareba icyo ikorera abantu muri uyu muhanda pe. Gusa guno umuhanda umuntu guno umuhanda ikintu cyo bagukorera mbo ni ukongera guno umuhanda mbese muri makeya kuko abantu twese muri rusange niho dukundaga kunyuranyura uri kubona ko nantu umuhanda mutoya hariya niho dukundaga kunyura kabisa niko leta yatugirira ikaza ziragira n'abagenzi aho bagira hanini hanini naho ubundi bintu sinzi pe. Ni nyinshi ariko ndi wazibara kabisa nahari hepfo kabisa impanuka nyinshi zikunze kuhabera ndako ni ukuvuga ngo aha ngaha icyo twasaba ubuyobozi ni uko badufasha bagakora umuhanda bemeje uriya wa Rugerero uhingutse Gisenyi mu mujyi hagati kuko nta bumanuke burimo badufasha bakawihutisha kuko hano habira impanuka nyinshi aha ku bitaro zidasanzwe ni ukudufasha. Mu bagenzi b'ibinyabiziga byari bitwaye harimo abapfuye barimo umupolisi witwa Inspector of Police Dorusera Niyonsenga wari ushinzwe ibikorwa by'ubuhuza bya polisi n'abaturage mu karere ka Rubavu ndetse n'umumotari wari umutwaye. Undi mumotari wari utwaye moto yakomeretse bidakanganye ni mu gihe abandi bagenzi ntacyo babaye. Inka zari zitwawe n'imwe muri izi modoka harimo imwe yapfuye. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba CIP Mucyo Rukundo nawe yemeza aya makuru avuga ko hari umupolisi wabo waguye muri iyi mpanuka. Kayimenye ni kamyo yamanukaga iza kubura feri igonga ipoto ikomeza igonga izindi modoka yagonze Daihatsu igonga na moto yari itwaye umupolisi we n'umumotari bahita bitaba Imana. Ariko ndakumvise noneho yego byagenze gute
ni mu kagari ka Nengo hano bakunda kwita kwa gashikira hano hafi ya Kabika. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambogeri Defonsi yamaze abaturage impungenge avuga ko bitarenze mu kwezi kwa gatandatu umuhanda uzanyura maya makamyo wa Rugerero Gisenyi uzaba wuzuye. Uyu muhanda ugomba kuzuza mu kwa gatandatu nta gihindutse ku bijyanye n'amasezerano dufitanye kugira ngo ukemure ikibazo. Turabibona kwa makamyo yibuze feri iteza ibibazo bikomeye iteza kereda kandi nta n'ubwo bisa kuri kishimiye ko kuri amaharabiri. Ntabwo ari ubwa mbere muri aka gace yabereye impanuka kuko nta mezi atatu ashobora gushira hatabaye impanuka ndetse zihitana abaturage benshi.